YouTube ni Peter Brown 2050. Kuri microphone ni Peter Brown. Ikiganiro cyo ni iby'isi n'isanzure. Uyu munsi twaba dukomeje ikiganiro cyacu. Twaba dufite icyegeranyo cyiza cyane kigaruka kuri isi dutuye. Tugiye kuba tugaruka kuri isi dutuye, ariko turebera hamwe ku bijyanye n'ubutaka ndetse n'amazi magari. Iyo mvuze ubutaka mba mvuze imigabane iyi ngiyi dutuyeho. None navuga amazi magari cyangwa amazi manini, aho mba nivugiye inyanja. Birumvikana rwose tugiye kuba tugaruka kuri iyi migabane dutuye ndetse n'inyanja. Turaza kubona byinshi bitandukanye kuri iyi migabane dutuye ndetse n'ubutaka muri rusange. Ikindi turaza kugera no ku nyanja, nazo turebe byinshi bitandukanye ku nyanja. Ibyinshi rwose ntago mwarimo bizi, ariko mugiye kubimenya, mugiye kubisobanukirwa. Icyo usabwa ni ugukomeza ugakurikira, ikindi ukaza gukora subscribe nimba utarayikora, kugira ngo ujye ukomeza ubone ibiganiro byacu. Ntago ndabatindira, reka dutangirane n'imigabane cyangwa se ubutaka bwumutse, niko abahanga babwita. Burya imigabane dufite ni 7. Ngira ngo nigeze kubivugaho, ariko umunsi tugiye kuyiga detail. Iyo migabane ni 7, twaba tugiye kuyibona, gusa reka tuyibone tugendeye ukuntu irutana. Tugiye guhera ku munini tujya ku muto. Reka dutangirane n'uyu mugabane wa mbere munini, nta wundi ni Aziya. Burya Aziya niyo mugabane wa mbere munini kurusha indi yose ku isi. Kubera iki ari munini? Ibituma uba munini nuko ufite ubuso bungana n'ibirometero kare miliyoni 44 n'ibihumbi 383. Ibyo bigatuma uyu mugabane uba uwa mbere munini. Noneho umugabane wa kabiri mu bunini n'uyu mugabane rwose dutuye witwa Afrika. Uyu mugabane ni biki bituma uba uwa kabiri mu bunini? Nukubera yuko ufite ubuso bungana n'ibirometero kare miliyoni 30 n'ibihumbi 383. Umugabane wa gatatu mu bunini burya ni Amerika ya ruguru. Ibituma uba umugabane wa gatatu n'iki? Nukubera ko ufite ubuso bungana n'ibirometero kare miliyoni 24 n'ibihumbi 256. Umugabane wa kane mu bunini, umugabane witwa Amerika y'Epfo. Ibituma uba umugabane wa kane mu bunini nuko ufite ibirometero kare miliyoni 17 n'ibihumbi 819. Nono umugabane wa gatanu mu bunini ni umugabane witwa Antarctica, kubera ko ufite ibirometero kare miliyoni 14. Europe ikaza ari umugabane wa gatandatu mu bunini, kubera ko ifite ibirometero kare miliyoni 10 n'ibihumbi 532. Wakwibaza ngo umugabane mutonya kurusha indi ni uwuhe? Kuko niho dusigaranye. Nta wundi ni Australia. Ino Australia rero burya ifite ibirometero kare bingana na miliyoni 7 n'ibihumbi 687. Iyo ni Australia. Inyanja zo rero burya dufite inyanja 5. Dufite inyanja 5. Izo nyanja nazo reka tuzitondekanye tugendeye ku ngano zazo. Burya inyanja nini kurusha izindi ni inyanja twita Pacific. Inyanja yitwa Pacific niyo nyanja nini kurusha izindi. Pacific Ocean ikaba afite ubuso bungana
n'ibirometero kare miliyoni 155 bisaga. Nono inyanja ya kabiri mu bunini akaba ari yitwa Atlantic Ocean, ikaba ifite ibirometero kare bingana na miliyoni 76. Inyanja ya gatatu mu bunini akaba ari inyanja yitwa Indian Ocean cyangwa se inyanja y'Abahinde. Iyi ngiyi ikaba ifite ubuso bungana n'ibirometero kare miliyoni 68,500. Inyanja ya kane mu bunini akaba ari inyanja yitwa Antarctica. Iyi ngiyi ikaba iherereye mu majyepfo y'isi. Iyi ngiyi ikaba ifite ubuso bungana n'ibirometero kare miliyoni 20. Inyanja ya nyuma ntoya ni inyanja yitwa Arctic. Ino Arctic Ocean rero ikaba ifite ubuso bungana n'ibirometero kare miliyoni 14. Ni ibyo rwose wamenya ku bijyanye n'inyanja. Ushobora kwibaza ngo ese kuki tutumvishemo Mediterranean Sea, kuki tutumvishemo Black Sea, kuki tutumvishemo Red Sea, kuki tutumvishemo Dead Sea, kuki tutumvishemo Caspian Sea ndetse na North Sea. Hari ibyo mujya mwumva ngo inyanja itukura, nyaboneka ibi byose maje kurondora haruguru, zino za Mediterranean Sea, Red Sea, Black Sea, Dead Sea, Caspian Sea, North Sea, izi ntago ari zo nyanja navugaga. Kubera iki zititwa inyanja? Ariko burya n'ikinyarwanda kigira amagambo make, wasanga ikibazo ari uko mu Rwanda cyangwa se ikinyarwanda gifite amagambo make. Ariko aya mazi rwose nayo ni magari, ariko impamvu ataza muri aya mazi magari twabonye ari mu byiciro bitanu nuko aya ngaya yo ari hagati mu butaka, azengurutswe n'ubutaka cyangwa se na continent cyangwa se n'imigabane. Aya mazi tuyasanga imbere mu migabane cyangwa se azengurutswe n'imigabane. Aya rero niyo mpamvu mutigeze muyumva muri izi nyanja eshanu nababwiye, ko zino nyanja eshanu zo zitaruye imigabane, ahubwo zihana imbibi n'imigabane. Zimwe na zimwe zikora ku migabane, nizo twagarutseho, nizo zifatwa nk'inyanja nyamukuru za nyazo. Zino nyanja rero reka tuzigereranye n'iyi migabane dutuye. Ngira ngo imigabane mu dutuye mwayumvishije uko ari 7. Ikintu cya mbere wamenya gitangaje ni iki? Nuko burya isi yose amazi arimo ndetse n'ubutaka ifite ubuso bungana na miliyoni 510 n'ibihumbi 100. Kilometero kare miliyoni 510 n'ibihumbi 100. Muri izo kilometero kare inyanja zikaba zihariyemo miliyoni 362 n'ibihumbi 171. Ibyo ni ibirometero kare. Noneho ubutaka bukaba bwihariye ubuso bungana na kilometero kare miliyoni 147 n'ibihumbi 929. Ibi bigatuma inyanja, amazi y'inyanja cyangwa se amazi agira pourcentage cyangwa se ijanisha ringana na 71% by'isi yose. Amazi yihariye, amazi y'inyanja yihariye 71% by'isi yose, by'ubuso bw'isi yose. Noneho ubu butaka cyangwa se zino continent cyangwa se ino migabane yo ikaba yihariye ijanisha ringana na 29%. Ibi ndakeka biraza kumvikana. Reka nkubwire ikindi kintu gitangaje kuri isi dutuye.
burya urimo uragereranya imigabane ndetse n'inyanja, ahanga uhita usanga ino nyanja ya mbere nababwiye yitwa Pacific Ocean, ubuso bwayo buruta ubuso bw'iyi migabane yindi yose isigaye ituwe. Ntabwo ituwe yose, reka tuvuge imigabane yose, kubera yuko burya uriya mugabane witwa Antarctica ntabwo utuwe, ni umugabane udatuwe bitewe n'uko ubukonje buri ku kigero cyo hejuru, ugizwe n'urubura. Yego, icyo nshatse kuvuga ni uko ino nyanja deja, ino nyanja yitwa Pacific Ocean iruta ino migabane uko ari 7 nakubwiye yiteranyije. Ino migabane uko ari 7 yiteranyije irutwa n'iyi nyanja nakubwiye yitwa Pacific Ocean, kubera ko ino nyanja ifite ubuso bungana n'ibirometero kare, ngira ngo nabikubwiye miliyoni 155. Naho ubu butaka bwose bwiteranyije, ino migabane yose yiteranyije uko ari 7 ifite ubuso bungana n'ibirometero kare miliyoni 147. Birumvikana rwose ino nyanja ni nini cyane bitavugwa. Ikindi kintu burya wamenya mbere yuko dusoza, reka ngire icyo mbabwira ku bijyanye na zino nyanja. Ikintu cya mbere wamenya nuko inyanja burya ifite umunyu mwinshi, ari inyanja yitwa Atlantic. Noneho inyanja ifite nibura ikigereranyo cy'ubushyuhe cyo hejuru kurusha izindi ni ino nyanja y'Abahinde, kubera ko temperature yaho nibura ifite igereranywa kungana na 21 degrees Celsius. Ikindi kintu wamenya kuri izi nyanja, burya inyanja ikonja kurusha izindi cyangwa se ikonje ni ngiyi yitwa Arctic Ocean. Ino nyanja yitwa Arctic Ocean niyo nyanja ikonja kurusha izindi, ngira ngo ibyo nabyo byari by'ingenzi kubimenya. Reka twihute mbere yuko dusoza, hari ikindi kintu ngira ngo mbabwire nyaboneka kuri ino migabane dutuye. Ino migabane dutuye rero imyinshi igizwe n'ibihugu cyangwa se ifite ibihugu. Havuyemo uriya mugabane nababwiye witwa Antarctica, n'uyu munsi ndakeka nabigarutseho, niwo mugabane udatuwe, ariko indi migabane yose iratuwe uko ari 6. Havuyemo ngo witwa Antarctica. Ino migabane ituwe rero ifite ibihugu, ngira ngo ibihugu ubundi bingana n'195. Ibyo ni ibihugu bifite ubwigenge cyangwa se byemerwa. Hari n'ibindi byinshi usanga bidafite ubwigenge, ariko ibyemewe burya ku isi ni ibihugu 195. Muri ibyo bihugu 195, igihugu cya mbere kinini ni ikihe? Igihugu cya mbere kinini muri ibyo bihugu 195 ni igihugu cyitwa Uburusiya. Burya Uburusiya bufite ubuso bungana n'ibirometero kare miliyoni 17,100,000. Igihugu cya kabiri mu bunini akaba ari igihugu cyitwa Canada, cyo kikaba gifite ibirometero kare bingana na miliyoni 9,985. Burya igihugu cya gatatu mu bunini ni igihugu cyitwa Ubushinwa cyangwa China, cyo kikaba gifite ibirometero kare miliyoni 9,706. Igihugu cya kane mu bunini, reka wenda bariho ngarukira mu bihugu binini bya mbere kurusha ibindi ku isi. Igihugu cya kane ni igihugu cyitwa United States of America. Iyi ngiyo ikaba ifite ubuso bungana na miliyoni 9
n'ibihumbi 372. Nibyo nakubwira rwose, muri bino bihugu bine biruta ibindi kurusha ku isi. Reka nihute mbabwire n'ibihugu bitonya rwose, nabyo mugomba kubimenya. Igihugu cya mbere gitonya buriya ni igihugu cyitwa Vatican. Ngira ngo murakizi kino gihugu kiri hariya mu Butaliyani, mu kizo byinshi cyane cyane abemeramana, murabizi ko niho papa yibera. Kino gihugu rero kikaba ari gito cyane kurusha ibindi byose ku isi, kubera ko gifite ubuso bungana na 0 na kilometero kare 0.49. Use mwapfa kubyumva? Reka tubishyire muri metero kare. Gifite ubuso bungana na metero kare 490. Izi nizo metero kare z'iki gihugu. Igihugu cya kabiri mu butonye kikaba ari igihugu cyitwa Monaco. Kino gihugu kikaba giherereye muri Europe. Iki gihugu rero kikaba gifite ubuso bungana na kilometero kare 2. Igihugu cya gatatu mu butonye ni igihugu cyitwa Nauru. Kino gihugu cyitwa Nauru kikaba gifite ubuso bungana n'ibirometero kare 21. Kino gihugu rero kikaba giherereye mu nikirwa, kikaba giherereye mu birwa bya Oceania cyangwa se bya Australia. Igihugu cya kane mu butonya ni igihugu cyitwa Tuvalu cyangwa se Tuvalu. Kino gihugu kikaba gifite ibirometero kare 26, nacyo akaba ari ikirwa. Nibyo ngibyo nakubwira kuri bino bihugu bitonya. Hari ikintu giteye amatsiko. Reka dufate igihugu cya mbere kinini n'igihugu gitonya, none tubigereranye, turebe itandukaniro riri hagati y'ibihugu bibiri. Birumvikana igihugu kinini nababwiye ko ni Uburusiya, none igihugu gitonya ni Vatican. Kino gihugu cy'Uburusiya nababwiye ko gifite ubuso bungana na kilometero kare 17,100,000. Naho Vatican yo nababwiye ko ifite ibirometero kare bingana na 0.49. Ikintu ugomba kumenya nuko burya Uburusiya bukubye inshuro zingahe bukubye Vatican. Izo nshuro zingana na 1,034,897 na 959. Izo nizo nshuro Uburusiya bukubye Vatican. Ese ubundi Uburusiya bukubye u Rwanda inshuro zingahe? Bibutse ko u Rwanda rwo rufite ubuso bungana n'ibirometero kare 26,338. Uburusiya rero bukaba bukubye u Rwanda inshuro 649. Ufashe u Rwanda ukarukuba inshuro 649, wabona rwose Uburusiya. Nibyo nagira ngo tuganire, nibyo nagira ngo mumenye bijyanirana n'isi dutuye, tureba imigabane ndetse tureba n'inyanja. Ndizera nashidikanya ko hari byinshi wamenye kuri iyi migabane ndetse n'inyanja muri rusange. Ikiganiro cyacu rero nakagaruka. Kuri microphone wari kumwe na Peter Brown. YouTube channel ni Peter Brown 2050. Turabashimiye cyane kuba mukomeza kudukurikirana. Ikiganiro cyacu nakagaruka. Ciao ciao.